Kandimwe. Kuki ahubwo ibyo bihugu bitafatanya kuzigurira hamwe bivuga bati ni uko extending imipaka uzatera Somalia zabateye Kenya ese ukeka ko abanyaburayi icyatumye bamara akagahenge kose ubundi kurwana ni ibintu bahorana nabyo ariko uyu mwanya wose bamaze batarwana uzingushingiye kuki ushingiye kuri ibi bintu bakoze ibyo kwishyira hamwe turi muri New European kandi batabeshyanya bitari ibi bya EAC na CEDEAO turi muri New European turi muri OTAN niyo raki wo kuri utuye iburyo hariya mu burasirazuba na ntuzi utuye mu majyaruguru bashwana bagasanga nta mpamvu yo kurwana kubera ko ntari n'abandi batabemerera ubwo buvandimwe rero nibwo Afurika ikeneye niyo mpamvu Afurika ikwiriye kubaka ubwo buvandimwe butuma naho itumvikana kurwana bitari mu bishoboka nicyo kintu Afurika ikwiriye byandi bavuga ngo hari kompanyi imwe ya communication ni ivuga ngo ku Rwanda rukwiye ibyiza kuko Afurika ikwiye ibyiza Afurika ikwiye kubaho itikanga nyine nta munyafurika ukwiriye kubaho yikanga undi igituma uko kwikangana no gushwana kubaho no kubera abandi bantu batari abanyafurika bakitwoza mu bwonko tukumva ko ari bo gusa ari bo mana tugomba kubasenga imana ari umuzungu satana akaba umwirabura sibyo ibintu byose aka kanya tuvugana ibihumbi by'amatoni y'ibiribwa byuzuye ubwato burimo kogoga inyanja zisibugana mu bihugu bitandukanye nguko uko Gasharu General Trading Limited ishyira ibyo kurya ku meza yacu kompanyi ikorera mu mujyi wa Kigali izobereye cyane mu byo gutumiza ibyo kurya mu mahanga cyane cyane salsa tomato paste ziva mu Butaliyani umuceri uva mu Buhindi pasco tomato paste ziva mu Misiri n'ibindi niba uri umucuruzi kurangurira ibyo kurya muri Gasharu General Trading Limited nicyo cyemezo kiruta ibindi ushobora gufata uyu munsi batanga fakture ya IBM yuzuye ihwanye n'amafaranga wishyuye bakorera mu mujyi muri Centenary House ariko bakagira ububiko bunini ku muhima hafi y'urusengero rw'abadivaniste hamagara 0788 33 2399 cyangwa 0782 72 4020 ntabwo uzabyicuza kongeye kubasuhuza nshuti muryango mugari duhurira kuri inkwe mu rugiye Eve official umuyoboro tuganiriraho makuru ya politike mpuzamahanga ngendera ukundo Xeva Eve umunsi mwiza none umunsi mwiza kuri wowe ndetse nabo tugiye kubana muri iki kiganiro n'abandi bazahura nacyo nyuma cyangwa se abasanzwe badukurikira ariko wenda tutabanye none ni ikiganiro cya mbere cyo ku itariki 24 z'ukwezi kwa gatanu 2024 duhera muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika ku munsi rero twabwiye ku ruzinduko William Ruto perezida wa Kenya yari afite muri Amerika ariko hari hatarabaho dine cyangwa se gusangira ku meza magari muri White House byaje kuba rero ko tubyesha ikinyamakuru CNN bavuga ko ku munsi w'ejo hari ibyamamare abanyapolitike ndetse n'abafatanyabikorwa ba Amerika batumiwe kugira ngo basangire na Perezida Joe Biden n'umugore we Dr. Jill Biden aho baciye kuri tapis rouge bari kumwe n'ubundi na William Ruto ndetse n'umugore we Rachel Ruto Perezida ucyuye igihe Bill Clinton ndetse n'umugore we Hillary Clinton nabari bahari hari abakinnyi ba filime witwa Reval Barton hari komiseri mukuru wa NFL National Football League niyo champion ikomera muri Amerika hari komiseri wa NBA Adam Silver ndetse hari n'abakinnyi muri Hollywood babiri bakomeye cyane bari batumiye n'abanyamakuru b'inyamakuru bitandukanye ariko bitatu ntabwo tundaza cyane gusa perezida wacyuye n'ubundi Barack Obama kuri lisite yari yasohotse mbere ntabwo ari ariho byari kurangira rero aje nk'umushyitsi utunguranye ubona ko byari bimeze cyane benshi rero n'ubundi mu bagize diaspora nyafurika ariko diaspora ya nyafurika muri Amerika barangije guhura na Ruto gatoya mbere baraganira ndetse Obama nawe yaje kuzeko Ruto yahavuye hanyuma rero mu majambo yavugiwe aho ngaho Biden yavuze ko Kenya igombwa icyubahiro cyane na Amerika kandi ko bayifata nk'igihugu cyubashywe kandi cy'inshuti ikomeye cyane mu gihe mu gusezera n'ubundi yakoresheje umugani wo muri Irlande cyangwa se umugani wo muri Irlande avuga ngo kugeza igihe tujya kubonana Imana ibidufashe mu biganza byayo ubwa bwa gasisi b'abanyakenya madamu perezida na perezida Rachel Ruto Rachel Ruto yabwiye abaraho ko
bazamura birahure bakakora cyiyazi ku bw'ubuzima n'imibereho myiza bya perezida wa Amerika ndetse n'umugore we biza kurangira rero n'ubundi baganiriye ntabwo ngako byamaye bihari byinshi cyane amagambo ajya avuga ariko nuko muri make byari bimeze byaje kurangira rero bageze no kuri gahunda ya NBA Africa bageze kuri gahunda ya NLF Africa imishinga isa nkaho ari na Afrika ari naho ngira ngo tuza ariko mbere gatoya Blade Paisley ndetse na Howard Gospel Choir nibo baririmbye ko nakeneye kumenya aho gati ninde wasusukije aho ngaho Blade Paisley when aho nakishimye kwa mara uzindi metwa whiskey lullaby ya manutse mu ngofero ya cowboy ameze nka sharira kuri ashira bameze ku cyangwa ngofero ya cowboy bagati cyakora abantu bakunda umuziki iyo ndirimbo muze kuyumva indirimbo nziza ifite story y'umugabo w'umusirikare ujya ku rugamba we n'umugore baba bakundana cyane yava yagasanga umugore ari kumuca inyuma akababara akagenda ajya mu ishyamba amabona ahita bisikirura bayibo video niho ubona asa nk'ajya mu ishyamba none igihe kiragira nyine akirasa aba yari amaze kuba alkoholike umugore kuko nayo yamukundaga impamvu ugomba mbabwira abagabo mwihanganira abagore babaca inyuma ariko abagore ntimukihanganira abagabo babaca inyuma umugore rero nawe biramucanga nawe akiyahuza inzoga kugeza bose bagize similar fate bagize rupfurumu gusa ntabwo message ariyo nyikundira iririmbitse neza nyine za ndirimbo z'abantu bakuru nicyo kintu ubwo gika ahubwo ntari nakurikiye sine nabonye ko Paisley ari we waharirimbye yaririmbye cyane hanyuma ariko ku bakunda abanyamakuru nabo ushobora kwibaza ngo nandi yari ahari hari hari abanyamakuru harimo uwitwa Biana Goradriga wa CNN hari hari kandi wa NBC News Lost Holt ndetse n'uwa Associated Press Darine Sapoville bamubuza kugira ngo abantu bumve ubwo binyamakuru biri hafi ya leta cyane basoza inkuru yavuga ati uru rugendo ni urugendo rwa mbere ro official umuperezida wo muri Afrika agiye muri Amerika kuva mu kwezi kwa kabiri muri 2008 ubwo perezida yakiraga George W. Bush yakiraga John Kufuru wa Ghana iyi akaba ari dine ya gatandatu Joe Biden yari yakiriye kuva yaba umuyobozi nuko inkuru ya CNN isoza nidushake tuyihera kugira ngo ntaze kuva mu rujijo cyangwa ku tuntu twa fact scientific zanadukunda kuva muri 2008 mu kwezi kwa kabiri ngo nuruge n'ubwa mbere umuperezida w'igihugu cyo muri Afurika yarasuye Amerika mu rugendo rw'akazi kandi ejo ko bankwe kumwozaho ngeze mu rugo ndagenda ndeba gahunda zose kuno zimeze mbona ni nkaho mu perezida nibura nka 40% mu muri Afurika mu iyo myaka bagiyeyo noneho mbona abarenze cya kabiri bagiye banahura n'abayobozi ba Amerika ariko ngo si urugendo rw'akazi abariza akazi icyo bita official state visit hariya muri Amerika bitandukanye no kubona perezida ashobora kugenda wenda akakirwa na Biden bagahura bitandukanye nuko ajya yukabona yahuye na speaker cyangwa se umuyobozi w'inteko ishinga amategeko Johnson Mike bitandukanye nuko yajyayo agahura na Barack Obama bijyanye n'umubano bagiranye Obama ari ku butegetsi Trump we kuri iyi ngoma y'abademokrata ameze nka hari igicibwa ubanza we no mu mateka y'abayoboye Amerika abademokrata badashaka no kubikozwa official state visit imezite rero hariya ntabwo ari uruzinduko ruhabwa n'impolitiki nujya kureba muri 2008 ariyo mpamvu tuvuga ngo hari hashize almost imyaka 15 nta wundi mu perezida wo muri Afrika ugira icyo bamwe bakita amahirwe nge ntabwo mbyita amahirwe ariko 15 ahanga komeye cyane aya kubura umuntu w'umugabo nyine nuko turacyari inyuma ariko dukwiriye gutekereza mu buryo kubura umugabo ukishimira ko wariye kwaraki uyu munsi azi warangiza undi utahari akavuga ati yashize imyaka 15 nta wundi mugabo urya kwaraki se ninge uzagira amahirwe yo kurya uyu mwaka utahara haba hakiri ikibazo burya ntabwo njye mbifata nk'ibiri nyine kubera ko tutarigenga tukiri kure y'ubwigenge no kuryoherwa n'imbuto zabwo tutacyabifata nk'ibintu byiza
ikinababaje kurushaho nuko ruto wamaganye ibyo bintu mu magambo ye ari we biri guheraho rero bigenda gute kugira tu kuko twatindije abantu mpite byo mbibabwira straight to the point aho bitandukanye n'izindi ngendo perezida ashobora gusura Biden abasenateri bakikomereza imirimo abo ba ex-perezida bakikomereza imirimo ntabwo ari ingendo nyine zitegurwa gutya uru rugendo uzi nka bije buriya ruba rwatwaye twoze tuvuga kubya kuby'indege ko yahagurutse mu ndege byonyine kumuhagurutse kamugeze Washington ihagaze miliyaridi na miliyoni 900 by'amanyarwanda uzi ku Rwanda rwa Amerika kumwakira kuri uko bimeze yakiriwe nka Messi yageze ibwami wite ku mashushure ya cyane bamwubashye pe yakiriwe uretse ko hari ahantu hamwe inyuma utabonagamo idrapo rya Kenya ntabwo nzi nimba ari agasuzuguro babikoreye cyangwa ariko bigenda hari ahantu wabonaga hari idarapo rya Amerika ariko nta rya Kenya rihari ku muryango n'imbere ya tapi ho byari bihari ariko hari ahandi inyuma y'andi mashusho nabibonye umuntu twari kumwe twabitinze ariko nta mwanya wo kujya kubishakisha nigeze mbona ngo menye impamvu byo biba bisobanuke muri zo ngendo zisanzwe zindi perezida araza Johnson Mike agakomeza imirimo ye mu nteko biranashoboka ko yanabonana na perezida madama adahari sibyo haba hari ibintu byinshi bikomeza bitaba peritiribe uru ruzinduko rwiswe gutya rero nkubwira ngo yakiriwe nka Messi yageze i Yerusalemu inteko na guverinoma bahagarika imirimo bakamwakira ruba rwitiriwe perezida wa Amerika ni nko kwabwa ngo nakiriye umuntu udasanzwe please nakiriye umuntu udasanzwe nayo mpamvu mu kiganiro cy'ejo nababwiye ni harimo kope ziremereye amateka azagenda yereka abantu bari abantu bo bahita bihutira kuza gutukana no kugira ibike mwana ko bamwe murata ko mwize mwafashe umwanya mugashaka ibintu ukagira reka kuza gutukana ku bintu utanumva byari byo ariko ejo umuntu yantutse ku babyeyi igitutsi gifite nka page 200 muri commentaire agahorize kandi amora rutukagira ruto ni nka mubyara we ko ariko muri nane muri mbo ngiye kugita cyanje aca na inboxi nta kibazo muri freedom of expression ego expressing your ideas your thought your opinions ndayemera ntukano kabyemera umuntu kuba yararezwe nabi no rugero ntago nze kwemeza none ha rwose ya naje ntawe nabiziza ariko ikintu kiba gisekeje nyende kuvuga kuko yananyeretse ka nkurikira cyane rwose ibiganiro byanjye ababikurikira ariko ibyo navuze kuri ruto byo ngo byaramushenguye urumva none ikintu kiba kibabaje yanyeretse ni vote de tide yiwe nyine nyereke ko nyine hari ukuntu umuntu abikoresha nk'igikangisho niko yasoma cyane ubwo numva agahinda karushijeho kunyica ginarize uru rugendo rwa ruto ntabwo ari urugendo nk'izindi abaperezida bakora I repeat it n'abandi mwabitekerejeho gutyo mu byihorere ntabwo bihuye ndetse n'abaperezida ba Afrika bagize amahirwe yo gukora urugendo nimbarwa niyo mpamvu twaheraga muri 2008 dusanga wa nyuma uheruka ari John Kufuru wayoboraga Ghana sibyo rwavuye mikino none kugira abantu munumve ko atari urugendo nk'izindi sibyo ubu ngubu uzi kureba Biden yatangaje ko Kenya ibaye NATO ally ako kandi wakitegereje yego ubanza n'inkuru nyinshi uri gusoma uri kugasanga amahari ukikomereza cyane cyane ntabwo akari akantu gasanzwe rero kuvuga ngo igihugu ni nani NATO ally sibyo ni igihugu kishobora kubenefisiya ibintu bingana cyangwa byegera ibya Amerika ishobora guha OTAN igihugu kiri muri OTAN mu magambo make Kenya yabaye umunyamuryango wa OTAN utarasinye ku masezerano nyine kuvuga ngo ibihugu abanyamuryango wa OTAN bafitanye na Amerika Kenya ifitanye amasezerano yenda gusa nk'ayo na Amerika ariko atanyura muri OTAN kugira ngo mbanze nkubwire mu nyungu
zirimo ibyitwa inyungu uriko n'izindege za F-16 tumaze iminsi turirimba leta zunze ubumwe za Amerika ntishobora kuzigurisha ku gihugu kitari muri Otani kitari non-NATO ally Kenya hariya uyu mugabo mu bintu bya mbere bagiye gustrengthening dushaka tuze kureba ngo ni impamvu harimo ibijyanye n'umutekano harimo amasezerano ya gisirikare Kenya irahabwa amajana y'intwaro zirimo indege zikomeye za gisirikare ndetse zirimo n'izi F-16 sibyo ego Kenya izajya ihabwa ibikoresho bya gisirikare simusiga na leta zunze ubumwe za Amerika iraba igihugu cya mbere cyo munsi y'ubutayu bwa Sahara kizaba gikojeje ibiganza kuri izo ntwaro kandi ubwo hari abantu b'abanyafurika bari kubyishimira ngo ni ibintu byiza ni byiza koko izo ntwaro se zizarasa nde Kenya hari ikibazo ifitanye n'ibihugu byo hakurya y'inyanja y'abahinde wenda ngo izarwana na byo ugomba kuba ugifite wese Kenya izarwana na Tanzania aye ugomba kuba uzifite izo ntwaro turazikeneye izo nemera abanyafurika dukeneye n'ikirimbuzi biriya none se izishakira iki mugani twa turi gutebye ko dushakira iki kubera ko Kenya ntago tuzi igihugu byenze kurwana mu iminsi nta nubwo uretse wenda ku mupaka na Somalia ariko ubona ko bitareba igihugu ari ibintu bireba nyine umutekano wa Somalia igihe hari shababu yakajije umurego ariko nta gihugu yitreatinga Kenya kugitera cyangwa se nayishaka gutera ari shababu se ntuza Al-Qaeda yarashe Kenya kangahe ariko yakubise kubiki hafi ne ambassade ya America n'ubundi Islamic State yarashe hehe izi za America none se nyine ibyo byo biraba ari byande ari bya Kenya hasi ntiwajya kubihasa bikakoreza nshaka bize kubibindi tubanze twivugira imibare twahaye isezerano abantu badukurikira ko twe tuzaye tuganira imibare ubwo imibare twavuze Kenya ibaye igihugu cya mbere mu myaka 14 15 cyangwa ruto perezida wakiriwe kuri ya red carpet mu cyubahiro kidasanzwe kuriye twatangiye kujya mu mibare y'icyo bisobanuye turebe ibindi bihugu muri Afrika uzi muri Afrika ibihugu byonyine na NATO arise ba Amerika bari muri Afrika ni Misiri ni Maroc ni Tunisia ni Kenya none for information Perezida John Kufuru wa Ghana yagiye muri 2008 mu ntangiriro z'umwaka mu kwa kabiri funoti mu kwa gatatu kwa kabiri yavuye yowe igihugu cye kitabaye na NATO ally wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika ni naho abantu bakwiriye gutekereza imigambi ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika iri inyuma yo gufata Kenya bakayegereza ukwaha cyangwa sibere ntabwo nzayihagaze ariko ni hafa aho bayicigatiye neza idashobora kugwa bisobanuye iki uri gufata igihugu mu baperezida batanu bariho muri Amerika n'ubwo bayoboye igihugu batanu bane batatu muri bo baje kwakira Biden nako Ruto yego ako naba demokrate gusa ntabo of course nka Trump ntibamuhamagara naba demokrate ntabwo hariya mu republika yaza n'ibitangazamakuru byaje ni njye demokrate ntabwo ari kuhabona Fox ariko ntibikuru uko nayo biba byandika buriya abanyamakuru cyo mbakundira barakubwira ngo non news is always news sibyo but sometimes bad news kandi fro abanyamakuru imyitwarire yabo ni nka y'amazi wahindura inzira abanyuramo ariko ntiwababuza kunyeganyega urumva ntibishoboka wahindura inzira abanyuramo ariko ibyo kunyeganyega byo ntiwabibabuza ni ukuvuga ngo amakuru ushobora kumubuza uti ntuhagere ariko akayabona ahubwo wenda kuyatangaza wamufata ku ngoto ntayatangaze ariko kuyabona ko biba biri very very and very automatic kayo makuru bayabona na Fox nimba bashatse kwandika ntabwo byakanga ngo nuko batatumiweho twikomereza imibare tuve muri ibyo Kenya ivuye aho ngaho ironse Amerika yemera kuyifasha muri ibyo by'ibijyanye n'igisirikare sibyo nibindi bitandukanye kuko wagiye ureba baganiriye kuri bya NBA Africa nibindi iyo ni projet ndende ntituze kuyitindaho cyangwa kuyigarukaho byihariye kuko yo hari n'uburyo izabenefitinga u Rwanda
sibyo bya NBA Africa bwo buba mu mikino haro urabikurikira kondusha cyane cyane iyo ishobora no kuza benefit y'urwanda urwanda rusanzwe ari rwo navuga ngo muri Africa rwo na Senegal bari kwiryoherwa cyane muri no minsi urwanda Senegal Nigeria na Africa yepfo byo bigo navuga ngo biri kwiryoherwa cyane ubwo na Kenya irakaza neza ibyo byingabo rero ni turebe iby'ibikoresho twite tugaruka kubisanzwe twavuze kubitero abanzi ba Amerika bakunda kugaba kuri Kenya. Ibyo bikoresho bishobora kubifata nko kwirinda mu buryo bw'ibanze. Kubwira Kenya bati rwose umubano mwiza dufitanye uzajya unateza ibyago kuri mwe kuko Kenya yashimiwe yavuzwe ibintu byinshi uburyo itanga umusanzu mu kurinda amahoro batanga ibitandukanye no kugera kuri Ukraine. Kenya iri mu bihugu bya mbere muri Afrika byakondanye ibitero bya Uburusiya kuri Ukraine. Iri no mu bagiye rwose mu bihugu bivugwa gufasha Ukraine byo muri Afrika ariko batasobanura neza umusada bahereza Ukraine. Ariko mu bihugu bya Afrika bifasha Ukraine Kenya irimo. Abanyamerika bakayishima uburyo yitanga mu butumwa bundi bati twafatanyije kurwanya Al-Shababu. Bavuga muri Somalia. Bati turi gufatanya muri Haiti. Bizi Kenya igiye muri iriya misiyo ya Haiti ubwo nabyo biraza kuza mu nyungu ndetse Amerika ikavuga ko kutuma Kenya ijya hari igituma bishimishije Amerika iri kwanga kukurikiranwa n'amateka iby'amateka yabanje ariko ibyo byose ndifuza kubirenza ingo higato mbikoresheje nka iskariye nzamuka njya ahantu hari ikizima cyo kuvuga uribuka ko mu mpera z'umwaka ushize no mu ntangiriro z'uyu ari bwatangiye kuvugwa amakuru y'ibirindiro by'ingabo z'Uburusiya mu Burundi no muri Kongo yego ari nabyo bishobora kuganisha ku rugendo rwa Putin ariko ntatekereza ko rugishoboka nyuma y'aya makuru ari kugenda asohoka ku rupfu rwa Ibrahim Raisi wenda dushobora kuza kugaruka mu bindi biganiro Putin yikanzemo se ntabwo mbona rukora nuko bikwimana wenda bashobora kuba afite indege z'ubwirinzi ariko nibi bihugu ubundi ubanza ari nabwo bwa mbere hari nteye ku ipoto kuva natangira ibi bintu kandi amakuru yarayisi none yatangiye kuntera ubwoba nibi ibi bihugu bishobora gutinyuka kurasa perezida w'igihugu gikomeye kuriya ubanza nta kintu cyo gutinya ibi bihugu bisigaranye none bireba umuntu cyado Putine sinzi nase ubushize yanze kuza muri Afrika yepfo uretse ko ho bivugwa ko ari perezida wa Afrika yepfo amwihamagariye akambwira ati yego twe turi abavandimwe turakorana ariko tutacyakeneye kubana na Amerika dufashe widushyira mu mazi abira widushyira mu mazi abira wiza iyi nama wayikurikirana tuzaguha raporo kandi itahizabera iwawe ariko ubwo simbizi reka tubitegereze mu rugendo rw'Iburundi wasanga perezida wa Afrika yepfo abatese ko ahane iwanje ko atari iwanje gusa ya naza gahora n'ibyago sinabyo ibyo ibyago byo ntabihari bano bantu Afrika yepfo ni igihugu cyo giteye imbere igituma mbivuga kiri corrupted yego ndabyumva ari uko nubigenda aba Russia advance party yabo ishobora kuza n'uburyo bwo kwirindira umutekano ijana ku ijana ibintu byinshi cyane sibyo iruhande rwa Afrika yepfo nta mamenase menshi ahari babikora kuri Afrika yepfo mu Burundi byabyoshya kurusha mu Burundi uzi impungenge Afrika yepfo ni igihugu ubwacyo nyine ubutegetsi buri friendly kuri Russia ubwacyo kiranakomeye kandi wareba mu bihugu bizengurutse Afrika yepfo nta gihugu Afrika yepfo ishobora kwishisha ngo igire impungenge ngo abantu baturuka sibyo nta nyeshyamba ziri muri ibyo bice kwa hiri Afrika yepfo ariko ushobora kuza Burundi bakabasha kuba pacifying bada pacifying n'amashyamba ya Congo arimo imitwe 200 uramenye se babwira uhe mutwe ngo have naho impungenge ngiye nzibona cya kabiri bashobora no gutekereza kumwirindira ariko ikoranabuhanga ritaza kuborohera nk'uko ryaborohera muri Afrika yepfo muri Afrika yepfo zarebe rero ni mask ntameze nk'umuntu usigaye nawe yemera Putin amasatellite SpaceX ntabwo ari ibintu bye cyane cyane bashobora kumubwira bati ariko uradukonekta isaha imwe ntabwo ari ibintu bigoye hariya dukoresha ikirere twibwe nibwira ko uburyo nibyafasha kwirinda hariya muri Afrika yepfo byaboneka kurenza Burundi ibyo mvuga nabyo atagira uvuga ngo navuze ngo ntakije sibyo nuko mvuga ni kuza kwe bizanyirika ko nta bwoba na bucyagira ariko mu byavuzwe harimo ko gushaka kugira ibirindiro bya gisirikare mu Burundi byo byaba Rusiya biri clear
muri Kongo ho ngo nuko bakira amabaza akomeye Kongo ariko muri make uburusiya burashaka kugira ingabo muri aka karere sibyo Amerika noneho izanye ibikoresho biteye gutyo muri Kenya birimo ko ni ibikoresho nayo biri kuri standard y'ibyikoresha ariko ishobora no kuba yahazana ibindi kuko ihasanganywe ibirindiro bya Manda Bay sibyo ubundi bakunda kubihuza na Simba Tax ariko ni biri kuri Bay ya Manda yego ibyo birindiro birimo ingabo za Amerika birimo nibikoresho bya Amerika bafatanyamo na Kenya kugirombe ko atari ibintu bitangiye none ariko ruto washobora kuba nyina ari kubishyira ku rundi rwego nge mu mboni zanjye izi ntwaro sinzita iza Kenya ndazita zishobora gufasha mu kumenasa kwaguka ku Burusiya muri aka karere igihe habari gukoreshwamo ingufu muzabitegereze izi ntwaro igihe kimwe tuzazibona zarashe ku Burusiya bizabaho icya kabiri ntabwo ruto uyu mubana ari kugirana n'abanyamerika uza kureba Kenya gusa uraza kureba karere kose n'ahandi hose ruto yagira influence ni ibintu bidasaba ubwenge bwinshi kubona ko Amerika ihangayikishijwe n'uburyo imiti mikora like ku Burusiya muri Afrika iri kugenda yiyongera ikora dislike kuri Amerika yiyongera sibyo ikora dislike kuri Amerika iriyongera ikora like ku Burusiya ikiyongera sibyo ukuvuga ngo ikora like kuri Amerika iragabanyuka yego abari gukora ani subscribe kuri Amerika ni benshi abari gusubscribinga ku Burusiya ni benshi Amerika rero iri gukora iki ni kwanza kureba ha hantu isanzwe itazwi nabi kugira ngo irebe ko rwose ho batuninga ini bagasubscribinga bakarayikinga bakanasharinga ejo twasobanuye ibintu byinshi ku mpamvu perezida wa Kenya Ruto ari miye place kuba yafasha muri ubwo buryo hanyuma nabonye Biden avuga ngo bafitiye Kenya icyubahiro gikomeye cyane cyangwa se Kenya niyo kubahwa bidasanzwe biva birava mu kuba wenda yarabemereye kuba yigira navanga icyicaro cyangwa se nk'akaboko kabo muri Afrika birava mu kuba wenda barababyariye umuperezida ko nabonaga babigarukaho kuko Obama yahasuye kabiri ya 2015 ari perezida na 2018 yaravuye ku buyobozi iyo cyubahira Amerika igomba Kenya kivahe ntabwo ari ukuba barababyariye perezida gusa buriya discours politique ni nko gukaresa ni nko gutereta ubumenya ngo ndakanda hehe yumva ibyo mvuga no guseduiza ntabwo ari ukubabyarira perezida gusa Kenya yakoranye n'abanyamerika cyane sibyo nujya no kureba muri izi ntambara zo guhengamira ku Burusiya hehehehe urwo rugamba Kenya yarutsinzwe kare kugeraho yemera uko bayishyiramo ibirindiro bya gisirikare byo gutagetinga abo mu isi ya kure ni nayo mpamvu ikikwereka uwo mubano uzabona perezida wa Kenya uvuyeho kuhita bamuhereza amamisiyo rwose urabumuhuza uragira gutya ni ibintu byoroha ariko bakaba n'abantu badiringa n'aba bantu mu buryo bworoshye cyane wasobanura ute uburyo bya birego uhuru Kenyatta na ruto bakurikiranwagaho kuva 2007 barashyiriwe n'impapuro ISS uburyo byagiye na Persi uburyo umuntu uri ku butegetsi ufite ubudahangarwa avuga atari ko nge nditaba urukiko muhumure rwose ntabwo nkoresha iyo iminite nakitaba naza tukarebe ibyo ari byo ntacyo wumvamo hari icyizere Kenya iri gucanga ikarita zayo mu buryo mu kubireba mu buryo bumwe ari byiza ariko njyewe mu hazaza ha Afrika biranshisha nakubwiye ngo izi ntwaro ibihugu bya Afrika byigwizaho ntabwo tuzikeneye kurusha tinga tinga ne izi mashini zihinga ama bulldozers urahinga gute abaturanya kumere nabi abanje ukarinda abaturanyi se bakwiriye kuba barwana umuriro watse ku muturanyi abaturanyi bakwiriye kuba bafatanya kuwuzimya mu gihe byanze ntiwazana birangira iki se kuki intwaro zihabwa ayo mahirwe erega reka nkubaze nge nawe ko tutararwana ko tutararwana nge nawe
ibintu byose tubyumvikanaho ko tutaratukana abantu bumvikana ku bintu byose ko tuta uzi impamvu nuko kugeza ubu hakirimo ubwigenge mu buryo nge nawe tubana ni tubanye kubera nge nawe yego umunsi ejo hazu nduhinduka ibyiringiro byanjye cyangwa byawe nkumva kugurisha ubwigenge bwanjye ntacyo bintu cyangwa kumva kugurisha ubwigenge bwawe ntacyo bitwaye ashaka kugusobanurira igituma konsekura ntacyo bitwaye ejo bugacyuri konsekura biracyari ikibazo cy'ubwigenge mu mibanire yacu naho naho bishingiye izi ntwaro rero abantu babavandimwe nyahunda kwabwaga ngiye abavuka niyo iyo bavushanya bose basangira ikiriyo bose basangira insinzwe nta uvuga amacumu harwanda abavandimwe Kenya intwaro zikaze gutyo harundi zazikoresha itari ko rasa abanyakenya abanyatanzania abanyasomalia abagande bisibyo bihugu mu buryo bwifuse tuzi bihana imbibi na Kenya harya na Djibouti bahana imbibi ariya Djibouti riko cyane ibyo ibyo bitatu nibyo ndishuwa mita nibuka neza Tanzania Uganda na Somalia abasisa abavandimwe hano muturanye gutyo abavandimwe kucya ubwo ibyo bihugu bitafatanya kuzigurira hamwe bivuga bati no ku extending imipaka uzatera Somalia zabateye Kenya yese ukeka ko abanyaburayi icyatumye bamara kagahenge kose ubundi kurwana ni ibintu bahorana nabyo ariko uyu mwanya wose bamaze batarwana uzi ngushingiye kuki ushingiye kuri ibi bintu bakoze ibyo kwishyira hamwe turi muri New European kandi batabeshyanya bitari ibi bya EAC na CEDEAO turi muri New European turi muri OTAN niyo raki wo kuri utuye buryo hariya mu burasirazuba na ntuzo utuye mu majyaruguru bashwana bagasanga nta mpamvu yo kurwana kubera ko ntari nabandi batabemerera ubwo buvandimwe rero nibwo Afrika ikeneye niyo mpamvu Afrika ikwiriye kubaka ubwo buvandimwe butuma nahitumvikana ku Rwanda kurwana bitari mu bishoboka nicyo kintu Afrika ikwiriye byandi bavuga ngo hari kompanyi imwe ya communication n'indi ivuga ngo ku Rwanda rukwiye ibyiza kuko Afrika ikwiye ibyiza Afrika ikwiye kubaho itikanga nyine nta munyafrika ukwiriye kubaho yikanga undi igituma uko kwikangana no gushwana kubaho no kubera abandi bantu batari abanyafrika ukeka ko abanyafrika bangana badafikise ukeka se ko bayobewe ariko ibaza abantu bashobora kwiringira abantu babakoroneje bakababoha abantu babacuruje mu bucakara abantu byinshi bibi bakorewe nabo kurenza abaturanyi babo bavandimwe barwanye bapfa ubutaka gusa cyangwa se bapfa izindi nyungu zidakomeye ku rwego n'ubwiyunge bworoha nibyo ngibyo nko ziriya ntwaro ziza izosubana n'ibihugu bya Afrika byigwizaho ikibazo gihari nuko n'ubundi zizarwana ari abanyafrika barwana n'abandi zakaba yari intwaro Afrika itungira hamwe zo kuzarwana n'undi muntu utari umunyafrika kandi byanaba byiza ubu nawe ntibazarwane ukareba uburyo isi iryoha buriya igituma muri parike biryoha nyinshi mu nyamaswa ntabwo zica inyamaswa zitarya suko zidafite ubushobozi bwo kwica yici yirya gusa ni ukuvuga rero nk'ikiremwa muntu twakabaye abantu bemerewe kwica ari abakanibari gusa bose ni bangahe barya abandi bahe barya bangahe niyo mpamvu intare ntizirirwa zihiga impara n'imparage imbogo niki uzajye mu Kagera urebe intare zarororotse nizo nyamaswa zirororoka ntabwo zazimara ngo bikunde intare ze yarya impara zingahe ku munsi ku munsi tubare intare ntabwo mperuka imara kubanza ubanza zageze muri 30 na banze zariyongereye muri pariki impara zirimo ni ibihumbi ni ukuvuga ngo nimba ari ibihumbi buri munsi havuka impara 100 cyangwa 100 izo ntare zirimo se zazirya zikazimara kandi zikeneye no kurya ku mbogo zikeneye no kurya kwisha zikeneye no kurya ku mpongo zikeneye no kurya ku isaso zikeneye no kurya ku bibo uhonda amabare zikeneye no kurya ntabwo zazimara niyo mpamvu ibyo byose bigenda byororoka rero n'abantu bakwiriye kuba baticana twakororoka ntibyakororoka bapfa bagomba gupfa ariko twagiye dupfa tuzize umurengwe tuzize kamere tuzize impanuka tuzize uburwayi n'ibindi byica abantu icyo nakita natural causes ariko mba ko abazungu bataraza n'undi nyafrika barwana gahive ntago mushaka gushinja abazungu bintu batazanye kurwana byazanye byazanye bakicana bakanyagana bakashahurana n'ibintu byamwe ibyo ibyo twabitanze abazungu no kurwana kuko no kubaho twarabibatanze biteye agahinda kuba rero bo basa nkaho kurwana bari kubizibukira n'uyu munsi kuba bari kurwana muri kirene nyine bibateye isoni
ntujye ubona benshi se mu bazungu bavuga ati biteye isoni kuba abanyaburayi kuri iki gihe tugishobora ku Rwanda biteye isoni nyine izo ntambara bo niyo mpamvu noneho bavuga bati intambara ishoboka ni y'Uburusiya n'abasigaye kwa kundi hari imbogo bita ikituza ubundi imbogo zigenda mu mahards cyangwa se mu bushyo rero nujya gutinya imbogo utinya ikituza cyangwa rwarika amavubi iyo ngiyo iragenda amavubi akayarika mu matwi yazunguza amatwi amavubi akayirya amahana kaba andi iyo mbogo rero akenshi igenda yonyine ntabwo igenda mu zindi buriya imbogo ari nyinshi nta rwarika amavubi yazisigaye inyuma uswana ziragira wanazishorera akukagenda usenga nyine ubwira Imana utariko ntihagire irebe inyuma ziba zigendera nk'inka zahutse ariko yayindi igenda ku ruhande iri yitinya kubi rero Uburusiya bushobora kuba bwarabaye rwarika amavubi yo ku ruhande iyo ngiye kandi noneho izindi mbogo zikaba zishaka uburyo zikuraho rwarika amavubi ariko se abandi banarwanda abandi nubona ko ari ibintu ari amahoro abanyafurika dukwiriye natwe kubaho gutyo naho ibyo byo kuvuga ngo twararwanaga isi igenda itera imbere niyo mpamvu byinshi mu byo twabanje babidusizeho kuko bo baritse ku kurwana bamenye agaciro kabo no kukarinda abanyaburayi badutanze kurema umuriro ariko badutanze kurema amashanyarazi none uyu munsi baranaza kuduha amashanyarazi mu mashanyarazi yacu ira niyo mu barayivani wacu amazi bakozemo ingomera ravi wacu ariko ngo batuzaniye amashanyarazi ntabwo badutanze kurema umuriro bisobanuye ngo twashoboraga kurema n'amashanyarazi imbere yabo ariko ntitwigeze tubona umwanya wo kwiga no guteza imbere ibintu byacu twemeye ko nyine twozwe ubwonko tukamenya ko baturusha ubwenge ntacyo twamenya batatwigishije uyu munsi njya mbivuga abantu bakagira ngo ndi kuburaga kandi badiseri nishimira ku Rwanda rufite Rwandeya nishimira ko ejo ndicura twujuje ikibuga cy'indege gica hama miliyoni angahe mu mwaka sibyo hafi kimwe cya kabiri cy'abatuye u Rwanda bazajya baba barabaye bagenzi banyuze ku kibuga cy'indege cya Bugesera mu bihe biri imbere umunani kandi mu minsi iri imbere urumva uyu munsi turi 16,000 ejo ntituraba 14 nubwo njyewe nuko ntakora ibarura mbona bagira ngo turarenga kandi ni byiza ahubwo nakifuje ko umunsi umwe tuzadufite nka miliyoni 50 sibyo iyo udutaro tutwa abanyagisaka tuvugwa tutaza kwitwa ibishitani nibyo abantu bavuga ko twadutwa abarozi nibibikoroga ariko abantu bakigisha abantu uburyo koroga ari bibi batabigishije kureka kugenda kudutaro ariko se izo mbaraga zituma abantu bagenda kudutaro bakazikipinga ni ikindi kiganiro wenda hari umuntu uzi w'umuntu ugafite babuje ukagenda kandi uzi ubwenge bwapfuze ukuntu tuba tuvuga ngo inyamaswa izi n'izi zarazimye uzi ubumenyi bwazimye abantu batatumye bo badevelope kandi rero nakubwiye ngo nimba umunyafurika yaramenye kubika umuriro imyaka 100 ye ntago byabyemera kuko ntago ni ibintu rispirituelle ntabwo biri spirituelle abantu bakuru none se hari umuntu abantu bakuru bafite umuntu w'ispirituelle hari umuntu uko abantu baracyatekera njye zambwire nkuri kana tekera oye ni nabyiza ahubwo abantu babikora bakomeza abantu baracyaroga abantu baracyita gushumura cyabikora ariko kubera iki hagiye agataro gusa kuko ni ibintu impamvu agataro uburyo kagendaga karagaragaraga sibyo noneho haje ibyo bintu bya kiriziya no gukura kirazira agataro kaba kagiye mu bigomba kuzira kataraziraga kubera iki ariko kagiye ibintu ntibigende mu kwigisha nureba imyigishirize nda mugane bizaba ikindi kiganiro yaba abantu bo mwiriya siyo hakurya ibintu byose dusa nk'abafite imbaraga cyane kubarusha barabicuritse batweretse ko ari bibi n'ikiza kibirimo bakakireka nge nishakiraga kukubwira ikiza cyari mu gataro gishoboka ni transport ukurikije bakavuga bakazi yihuta niba nta muntu yizo kagenda banza bemera ko kashobokaga nge nageze mu cyaro ndi muto nahuye n'abantu bakubwira ko bakazi bazi nuko kakoraga icyo ndi kuvuga niba nta muntu ugize twarunda mujyanye ahantu atabategeye kuroga haga gataro kwa transport ko cyetse niba wati twakagendaga tujye no gutembera ko nimba ko kuroga gusa nyine byo nakubwiye nimba abantu bari bafite ubwo bushobozi bwo kugakoresha ari abarogaga iyo tuza gufata umwanya wo gutekereza nk'abantu tugashaka good and bad sibyo twashobaga gutekereza uburyo kaba transport yindi nakubwiye ngo ibi bintu byose tubona byagiye biba ngaho no mutekereze ku buryo abanyamasengesho ryavura abantu bijya gusa kubi developer sibyo byashobaga kubi developer agataro kakavamo indege isa nk'izi tubona cyangwa bidasa indege yo mugisa igituma nyine donawe izo ngaruka zakugezeho oya icyatumye urumva uko guhagarika process
Nje uyu munsi nakishimiye kuba gataro gahari ahubwo umuntu akakajya hagiye gusenga sibyo atagiye ko umuntu akagatwara twaye umubyeyi kwa muganga ni bibi ari nacyo giye gusoreza turabijyana niyo ngiye kuvuga n'inkuru ni bibi kuba dukorana n'abazungu ntabwo ari bibi ahubwo dukorana dute uko dukorana ni bibi ni dukorana nk'abangana nyine ndavuga ikonzi kureshya ndukorana nk'abareshya sibyo kandi baraducinyagaje badushyize munsi ibirenge byabo yeti nta kintu baturusha mu buryo karemano ntacyo uburyo turemye ahubwo uburyo turemye nge ndavuga ngo ni nabyiza kubarusha kuko twe dufite nibyo dufite imibiri iremye mu buryo bw'imbaraga karemano kubera izi melanine dufite na klima ya hano twavukiye kuko abazungu tubarusha melanine nyinshi cyane zitugira abantu b'abanyembaraga nacyo yari kubarusha ibikorwa k'umuzungu bijyanye n'uko yabaye n'uko yariye nawe ashobora kuba umunyembaraga ariko twebwe dufite resistance kuri hash conditions kubarusha no tuba ahantu heza kubarusha ibyo byakabaye nabyo bidufasha mu bintu byinshi kuba abanyabwenge kugira iki ariko ntabwo bizakunda igihe cyose aribo tugiteze hamaramuko amanywa nijoro hanyuma ni nkaho tukiri uru rugendo rwa ruto muri Amerika twari turuhuje na Afurika muri rusange turasubira inyuma ko ni ibintu biba bifite aho biva nta kamaro bifitiye Afurika cyangwa na Kenya nayo magingo aya ikintu cyose kizamo inyungu ku muntu kuvuga ngo nta kamaro gifite kandi nawe ari umunyafurika ni ugukabya ariko for long term by'igihe kirekire ndabibona nk'umutego ndabibona ni imitego yindi nyine tuzivanamo iyo umuntu aguhaye inguzanyo reka ngo urugero iyo umuntu aguhaye inguzanyo ntigufasha byako kanya ego ariko nyuma iyo uri kuba uri kuyimwishyura uhita usanga hari ibintu biri kurengaho reka nguhereze urugero ni amasomo rimwe na rimwe dushobora kwigisha abandi kuyakurikiza biri kutugora ariko nyamara making a sense nge ndi umuntu mu minsi yashize wabaza amafaranga ntakaza mu bukene bwanjye mu kuguza kuko na bintu byitwa kuguza amayinite yego iyo ugujije amayinite ya 500 wunguka abaye kugurije sindi bujye mu mazina y'amakompanyi anguriza ubungukira 75 sibyo mu kwezi niba nshobora gukoresha amayinite y'ibihumbi 4 mu guhamagara bine yego bara yose mbaye narayagujije inyungu mba ndekuye 75 kubera umunani 75 75 kuba umunani sibyo ni hafi amafaranga ashobora kuba ari nka 600 mu kwezi sibyo ayo 600 abaye kimwe cya kangahe cya munani uri guha umuntu wayakoreye nawe uri mu byawe noneho dore ikibazo kibaho nibyo nashakaga kugusobanurira uburyo kudatekereza ibintu mbere biteza ibibazo nari ngo wabirugero tunasoza ntabwo ari byiza kuba yinireta hari igihe ayo nyaguza nyafite n'ubundi sibyo ni ukuvuga ngo umuntu undusha ubwenge ubitekereza neza akavuga ati ndayaguriza iki njya gushyiraho izo nyungu ntayaguze sibyo ashobora kwisanga tubaze angahe 600 yego na 40 gutyo mu kwezi sibyo mu mezi 12 ayo ngahe abaye 2700 2700 arimo inkoko zingahe neza ko ntawe ufite kandi nakubwiye ngo nkora ikosa ryo kuyaguzanya afite ariko aba none reka nkubwire icya kabiri 99% kujana bya ntashe inguzanyo babazikeneye reka nkubwire icya kabiri sibyo uretse ubwo aho natanze ku byoroshye by'amayinite nyine nshobora no gukora ikosa ryo kuyaguzana nayo afite hari n'uyaguza atayakeneye the fact yo kuba byoroshye kuyaguza naho nashakaga kugira nkumvishirize ngo nk'abanyakenya bakwiye gutekereza ubundi izo ntwaro mu by'ukuri dufite threats zituma dukeneye izo ntwaro cyangwa ari threats tugira kubera n'ubundi abagiye kuduha izo ntwaro sibyo izo ntwaro turazikeneye naho twahereye ese inguzanyo dufata navuze iby'amayinite nge nifuza nyine ko umuntu uganira n'abantu mu rurimi rw'ibintu byacu biri simple bitari ibintu by'abanyabwenge cyane kuko ntabwo nimara kuba umunyabwenge cyangwa umuhanga ukazi tuzatuganira nk'abanyabwenge urumva nshaka twiganire mu rurimi rwacu izo nguzanyo iz'ibihugu bifata
zirakenewe mu byukuri. Are they properly used? Zikoreshwa neza. Zirafatwa mu nzira zinyuze mu buryo. Nimba zifatwa mu nzira zitanyuze mu buryo, byo kumwe ngo zizakoreshwa mu buryo byibagirwa. Kuko byonyine kuba bitanyuze mu nzira zisobanutse, hari byamaze kugenda. Cyane. Kandi nyuma bizahabwa justification y'ibisobanutse. Hari n'impamvu zashyiye umwiriri. Ibyo bindi byose rero abanyafrika igihe cyose bitaradutera ipfunwe ngo bituraze amajoro dushaka uburyo bishira ngo turi kureba ngo yengwe umuntu yavuga ibyo ngo yanga bazungura bangira iki batwaye iki sabantu nkatwe ariko de facto yo kuba bakitwoza mu bwonko tukumva ko ari bo gusa ari bo mana tugomba kubasenga imana ari umuzungu satana akaba umwirabura sibyo ibintu byose ibiba akaba ari twe ibyiza akaba ari bo bizaguma gutya iteka ryose nakiri ijambo ry'Imana. Reka tugushimire ibi dushobora twabanje shimira Imana nabo twabanye bakoze cyane.